Radio Communication for Development ifite ikinamico mu radio nkuko abantu bayizi hari ikinamico imwirangiye y'ibice 156 nokuvanga ni ari ikinamico nziza cyane yibanda ku ngingo zitandukanye harimo iyo kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana uburenganzira bw'abana muri rusange nkuko tumaze kubiganiraho nkuko mwabikurikiye ibindi rero dukora ubuturo turategura indi kinamico y'ibice 154 izatangira muri kwezi kwa 11 tugiye gutangira nayo izaba yibanda ku muryango muri rusange gahunda zose zireho umuryango nizo tuzaba twigisha umunsi ku wundi so muri make rero umurage usibye gukora ikinamico turanigisha nk'ubu urabibona ko twaje hano twagize umwanya wo gukinira abantu barishima ariko twongeyeho no kuba twakwigisha abantu tukabigisha tubabwira amategeko tukababwira ko ibyo byo guhotera abana bihanirwa n'amategeko y'u Rwanda mu bitabo by'amategeko y'u Rwanda birimo bihano bidateganyijwe ariko noneho harimo no kuvuga ngo abantu reka tubigishe tutababwira gusa ngo kora iki kora iki ahubwo tubigishe duciye mu byo dukina tubakinire bishime baseke bababare hari n'abababara mwabibonye ko hari n'abarira yaba mu bakinnyi bacu yaba n'ababakurikiraga byose ni ukugira ngo umuntu mwinjize mu buzima bamo bwa buri munsi ariko noneho muri ubwo buzima ugerageze kumufasha akuramo isomo ibyo rero nicyo umurage muri rusange uharanira tugafata izo ngingo zose nababwiye haruguru ariko tukazikora mu buryo bwo kuzikina no kuzigisha abantu kwa byo bukangurambaga bijya bigira ingaruka nyinshi cyane nziza ku bantu ari kugasanga mu babikora ndavuga mu bafatanye bikorwa bagenzi bacu nabandi dukorana bakora muri gahunda y'ubukangurambaga baragorwa no kubara kugaragaza umusaruro uva muri ibyo bikorwa so ubu rero twebwe mu murage communication for development tubifatanyijemo na Population Media Center dukora ubushakashatsi bw'ibice bitatu hari ubushakashatsi dukora buri kwezi aho twohereza ubutumwa bwanditse ku bantu no mu majwi noneho abantu bakagenda basubiza tukabwohereza ku bice bibiri abakurikirana umurage n'abatawukurikirana noneho tukagenda tugereranya uko imyumvire yabo igenda izamuka ibyo ni ibintu dukora buri kwezi dufatanyamo na n'ikigo cy'Abanyakanada gikora ubushakashatsi cyitwa Viamo ubundi bushakashatsi dukora ni ubushakashatsi tujya ku mavuriro nibindi bigo turangira abantu gira mwumvishe ko tuvuga Isange One Stop Center mwumvishe ko tuvuga ama centre de santé ibigo by'ubujyanama ibigo by'urubyiruko bitewe na programme dukora kugira turangira abantu kujya mu bindi bigo bitandukanye cyo gihe rero mwubwo bushakashatsi uba nibura buri hagati muri programme tujya kuri bya bigo tukareba ko hari abantu baje bumvishe ubutumwa bwacu twatanze noneho tukareba nabandi baje batarabwumvishe ubutumwa tukagereranya ubumenyi bwabo aho bugenda bugera abari bazo byinshi cyane ntabwo n'umwanya wo kubanyurira ariko tukabikora ikindi rero ni buruko turangije ikiciro dukora ubushakashatsi mu gihugu hose dufatanyije n'ikigo cy'igihugu cy'ubushakashatsi ndetse na ministeri y'ubuzima mu gihugu hose tukabaza abaturage tubabaza uko ibyo twagiye tuvugaho uko babyumvishe ndetse tukakura n'ibitekerezo bitandukanye so ibyo byose rero ubwo nabaha wenda nk'urugero mu mibare ifatika nko mu bushakashatsi duruka gukora raporo yasohotse mu kwezi kwa 7 byagaragaye ko ubu ngubu murage uri muruvuga ku kigero cya 71% mu kuwumva gusa abantu bose bavuga ko bawumvishe kuri ariya maradiyo 8 tuwucishaho nibura 71% bawucishe ufashe urugero rero rwo rw'ibijyanye n'uburenganzira bw'umwana abantu bumvishije umurage twasanze kwa kundi tugenda dukompara imibare y'abumva n'abatumva twasanze bageze kuri 84% mu bumenyi bwo kumenya serivisi zijyanye n'uburenganzira bw'umwana so bivuze ngo rero tugenda duhuza mu by'ukuri ubushaka n'ukuba niba abantu bamenye izo serivisi bazagerageza no kugira gute no kubyitabira ibyo rero nimwe mu bisamu musaruro dushobora no kubasharinga wende bijyanye n'amaraporo mukareba mu buryo burambuye ariko muri make nuko tubona ko umurage ugenda ugira akamaro kuba wukurikira ndetse no kuba wumva igice kigiye gutangira mu kwezi kwa 11 iki episode ya nyuma cyangwa igice cya nyuma kizacaho mu kwezi kwa 5 hagati uvuga ngo ni programme ifite igice 154 nuko nabibabwiye izibanda ku burenganzira bw'umwana n'ubuzima bw'imyororokere
nkuko twari dusanzwe tubivugaho hari ingamba nyinshi dushaka gukomeza gusakariza abantu nkuko wabibonye kumenya abantu baracyabukeneye hano ikindi tuzakora n'ubuzima bw'umwana n'umubyeyi dufite igikorwa cy'ubuzima bw'umwana n'umubyeyi ni ishu cyangwa ni imwe mu ngingo tuzavugaho n'imirire myiza hanyuma ubundi tuzavuga ku ngingo enye n'imirire myiza hanyuma no kwirinda ihohoterwa rikorerwa mu muryango kuko ibintu bijyanye n'ihohoterwa nibyo usanga bishamikiyeho ibi byose tuvuga nk'uko babyumvise muri kinamico iyo habaye ihohoterwa n'ibindi bintu byose bigenda biba ibibazo byose twavuze abana guta ishuri abana kutagaburirwa abana uburenganzira bwabo bwose bugenda buburwa muri rusange kuri turanashimira komisiyo y'uburenganzira bwa muntu uko ni nayo yatumye muri iki gikorwa ni nkaho niyikiyoboye niyo yadutumiye tukaba turi kumwe dufatanyije tufatanyije kugira ngo tugere kuri iyo gahunda rusange yo kurangiza ibyo byose byagaragaye mu bushakashatsi ariko mu byukuri ntabwo kuba hakiri ibibazo mu muryango nyarwanda ari ukubera ko wenda twavuga ngo intege ni nkeya mu bukangurambaga intege ni nkeya wenda mu buyobozi ahubwo ni ukubera ko guhindura imyumvire n'imitekerereze bitwara igihe ntabwo ari ibintu ntabwo igikorwa kimwe twakorera hano ku isoko rya Ntunga ntabwo ikinamico yaca umwaka umwe kuri radio ngo uhindure imyumvire yose y'abanyarwanda muri rusange ni ukuvuga ngo ni ibintu bisaba ko nibura abantu bahozaho mu magambo yose avugwa yaba ari mu bayobozi ku rwego rw'inzego z'ibanze yaba ari ku bayobozi ku rwego rw'igihugu yaba ari mu nama z'abaturage nka kuriya twabikinaga mu nteko z'abaturage yaba ari mu migoroba y'ababyeyi ahantu hose umuyobozi afashe umwanya akavuga n'iki kintu kuko iterambere ryose ryubakiye ku muryango umeze neza umuryango uzira amakimbirane umuryango ufite abana bazima none se ko twuba ku muryango wejo nitudafata neza abana bacu uwo muryango uzaba ari uwuhe kwa abana bacu ari bo bazaba umuryango wejo ari bo bazajya muri iterambere ryose abantu baharanira ni ukuvuga ngo rero iki kintu icyo twifuza nyine nk'uko bivuze mu bushakashatsi hagaragaye intambwe igihari ni ukuvuga ngo intambwe iracyahari nyine tukava kuri 2000 bifatwa ku ngufu kandi ibyo nabamenywe hari n'abandi benshi buriya bya bindi twakinaga birangirira mu miryango tukarandura icyo kintu cyose tukagira umuryango muzima ibyo rero biradusaba ingufu nyinshi cyane no guhozaho ntabwo bidusaba gukora igikorwa kimwe ngo turangize n'inzira nyinshi namwe abanyamakuru mukadufasha uwanditse inkuru ntihabure inkuru nibura buri cyumweru mu gitangazamakuru bivuga kuri icyo kintu murakoze cyane.